Muraho neza mwese basangira ngendo baduhugurane ikinyarwanda. Umwaka mushya w'ishya n'ihirwe wa 2023 kuri mwese. Uyu mwaka dusingiriye uzababere umwaka w'uburumbuke, umwaka w'iterambere, umwaka wo kuzamo indoto mufite. Tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro cya mbere dukoze muri uyu mwaka w'2023. Rwose nimwishyuke nk'uko bisanzwe mbere tubagezaho ibiganiro bishingiye ku migani y'imigenurano cyangwa se insigamigani umuntu yavomamo imvugo rurangiranwa umuntu yakoresha aganira. N'ubu rwose twanzitse dutangirana uyu mwaka ibiganiro byiza kandi twizera ko bibaryoha mukanabisangiza bagenzi banyu. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro nanone kijyanye n'imigani umuntu yakoresha aganira cyangwa se arengura mu mvugo iboneye mu gihe afite ijambo. Tubahaye ikaze. Umugani wa mbere uragira uti aho inzovu iguye nta wukebera undi. Inzovu irashushanya ibintu byinshi nk'uko musanzwe muzi ko inzovu ari nini. Igihe bayibaze abantu barangaho bose bahita bahaga, bahita bakwirwa imirwi runaka bahabwa. Rero gukebera undi bishushanya guha undi muntu ugusabye. Rero ngo aho inzovu iguye nta wukebera undi. Mu gihe hari ibintu byinshi buri wese yakwiriwe rwose nta wukenera gusaba undi cyangwa se ngo hagire ukenera gukebera undi cyangwa se guha undi, kuko buri wese aba yabihwabye akabihaga. Rero iyi mugani w'umugenurano ushatse gusobanura ko buriya ahari byinshi ntawuhundi cyangwa nta n'usaba, kuko rwose biba bihagije kuri bose. Umugani wa kabiri uragira uti aho inkoko isheshe kera ihata iryoya. Uyu mugani urumvikana burya ngo aho inkoko itinze iraharaha ikaraha, hari igihe kigera ugasanga ihataye iryoya cyangwa se ikahata ibaba bitewe no kuhatinda. Ugasanga wenda ihuye n'umujugujugu runaka w'umuntu cyangwa se w'umugiranabi ugasanga nyine yahataye iryoya. Rero mu mvugo isanzwe ya rubanda cyangwa se imvugo iboneye muri rubanda rwa giseseka nuko iyo umuntu arambiranye bimutera kurambirwa akarambirana n'abandi bakamurambirwa. Rero ni byiza gukubita ubangura igihe uhawe ijambo cyangwa se igihe ufite ikintu iki cyo gukora, ku buryo nibura ugutega amatwi cyangwa se uyu n'uyu urimo gukorera igikorwa runaka atakurambirwa ku buryo usoza akigukeneye. Umugani wa gatatu uragira uti aho kuri umwa n'uruyuki wari umwa n'uruyuzi. Uyu mugani ushatse kuvuga iki? Uruyuki rushushanya ikintu cyakuma cyangwa se cyakubaho kigatanga ingaruka mbi zishoboka, ariko uruyuzi kirashushanya ikintu kibi ariko niyobora kidakabije ku buryo hari akamaro cyakugirira. Dufashe uruyuki n'uruyuzi. Uruyuki rwakubabaza ariko uruyuzi niyo warurya ubushyize mu nda nubwo rwakubabaza cyangwa se rukakujomba nk'uko ihwa ryakujomba, ariko burya hari igihe urwo ruyuzi ruba rufite akamaro ku mubiri wawe. Rero uyu mugani ushatse gusobanura ko hagati y'ibintu bibiri bibi ni byiza guhitamo ikibi cyoroshye kugira ngo nibura ugabanye ingaruka zacyo. Umugani wa kane uragira uti aho kuzinduka ushaka inshuti wazinduka ushaka urugo. Ngo aho kuzinduka ushaka inshuti wazinduka ushaka urugo.
hano bishatse kuvuga ko hagati y'inshuti n'urugo aya magambo yombi arashushanya ibintu bitandukanye. Gushaka urugo no gushaka ibigutunga no gushaka ibintu nkenerwa buri munsi cyangwa se ugashaka imitungo nibura yabikuzengurutse ukabura umugabo. Iki gihe rero inshuti nazo zirizana iyo ufite amaboko, inshuti zirizana iyo ufite ibintu. Mujya mwumva mu Kinyarwanda abantu bita abana babamazina ngo nibakundukize, ngo bakundukize. Bakundukize rero iyo ukize abakunzi bizana bakurikiye ubutunzi, niba ariko nabivuga. Ariko murabizi mu Kinyarwanda rwose ndetse no mu muco w'abantu, inyoko muntu ikunda hashashe neza. Rero uyu mugani ushatse kuvuga ko burya ni byiza ko wakabaye ukize mbere ugashaka ubutunzi mbere, inshuti zo zirizana ntiwakwirwa uzishaka. Umugani wa gatanu uragira uti aho ubona umwotsi haba hari umuriro. Ngo aho ubona umwotsi haba hari umuriro. Burya ni imvugo ivuga ngo ntiwatwika inzu ngo ushobore guhisha umwotsi, nuko bidashoboka. Ntabwo rwose wacana umuriro ngo utwike, wa ikintu cyose cyari icyo cyose waba urimo gutwika ntiwatwika icyo kintu umwotsi ngo nawe uwuhishe, ntibishoboka. Burya rero ngo aho ubona umwotsi haba hari umuriro, ibishatse kuvuga ko nta kaburi mvano, nta kaburi mvano rwose. Umugani wa gatandatu uragira uti aho ubugabo bwashize imbebe ry'umuguta w'inturo. Ngo aho ubugabo bwashize imbebe ry'umuguta w'inturo. Nimutekereze uburyo imbeba ingana n'uburyo itinya inturo, noneho imbeba ikaba yashobora kurya umuguta w'inturo. Umuguta ni ikintu kinini, ni ikintu rwose cy'ingangare. Hano ni inturo ya yindi wavuga ko ari inturo y'igisore cyangwa se inturo ifite imbaraga. Hano rero ngo aho ubugabo bwashize usanga rwose ya mbeba ishobora kurya umuguta w'inturo. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko niyo ya nyamaswa yaba ari inyembaraga cyangwa se umuntu ari umunyembaraga, burya hari igihe iyahigaga kera ishobora kuba yahiye ijanja, rero ugasanga n'izindi zirayigera amajanja. Rero niba yahigaga yahiye ijanja izindi z'inyembaraga cyangwa se zidafite imbaraga na busa ugasanga zirayigera amajanja. Aha ngaha wasobanura ko iyi mvugo ishatse kuvuga ko gusaza ari ugusahurwa. Ni nkandi uzabona inkende irimo kurira ibiti ishaje ugasanga byose biranyerera nyine. Cyangwa se wa musaza ugenda y'abasaza ay'abasore yarayibagiwe ugasanga aho yatereraga yirukanka cyangwa se abirigita ugasanga aragenda y'abasaza aragenda rwose amatereka mfizi sinakubwira bitewe n'intege za nyarusaza. Rero gusaza ni ugusahurwa. Umugani wa karindwi uragira uti aho ubuhoro buri umuhoro urogosha. Ngo aho ubuhoro buri umuhoro urogosha. Nihe mwabonye aho umuhoro koko wakogosha umuntu? Aha ngaha bishatse kuvuga ko ahari umutekano, ahari amahoro, ahari ubwumvikane, ikintu icyo ari cyo cyose kirashoboka. Ni ahandi n'umuhoro koko wakogosha. Kandi tuzi ko urwembe ari urwakogosha cyangwa se imakasi ari yakogosha, nk'uko twari tubizi mu gihe cya kera. Ubu ngubu ture dufite amamashini atwogosha neza anyaruka. Ariko ahari amahoro, ahari ubwumvikane, ahari byose rwose ibintu byose birashoboka.
kandi koko abanyamahoro bihanganira byose. Umugani wa munani uragira uti: aho ubuze umukunzi uhavuza ndende. Aho ubuze umukunzi uhavuza ndende. Burya inshuti nyanshuti ni ingume. Kubona inshuti nyanshuti biragora, biravuna. Ndetse no kuyitakaza ubu buze byose. Rero ngo aho ubuze umukunzi uhavuza ndende. Ntiwahavuga neza kuko nta nshuti uhateze, nta nshuti uhafite, nyanshuti koko yagutabara mu bihe byose, byaba ibibi ndetse n'ibyiza. Rero ngo aho ubuze umukunzi uhavuza ndende. Ugasanga nyine urahinira hafi aho waba warabonye umukunzi cyangwa se wabonye inshuti nyanshuti. Umugani wa cyenda uragira uti: aho ukuruye urusuka uhakurura urwibo. Ngo aho ukuruye urusuka uhakurura urwibo. Gukurura urusuka bishushanya kuba umunyabwira, kugira ubwira bwo gukora, kuba umukozi nyawe. Rero gukurura urwibo bigashushanya wa musaruro uvana muri cya cyuya wiyushye uhinga cyangwa se utegura ibi n'ibi. Rero ngo aho ukuruye urusuka uhakurura urwibo, amaboko akamira umunyabwira. Nicyo bishatse kuvuga ko burya amaboko yakoresheje akurura urusuka amukamira, amuha umusaruro, amuha urwibo cyangwa se amuha umutiba wuzuye umusaruro. Amaboko rero rwose akamira umunyabwira. Umugani wa nyuma rero wacu muragira uti: aho ukuye ingoma irenga uharamvura indi. Ngo aho ukuye ingoma irenga uharamvura indi. Burya nubona ubonye ingoma yirangira, aho wayiramvuye ntiwahibagirwa. Iki gihe uzaje ukenera kugira ngo ujye kuharamvura indi cyangwa se uharangira abandi, nawe wahavana ingoma nziza irenga cyangwa se irangira. Rero uyu mugani ushatse kuvuga ko burya isuku igira isoko. Iyi suku igira isoko rero ni nk'ahandi bajya bavuga ngo aterega mwene samusure avukane isunzu. Burya iyi mvugo bajya bayifatanya n'indi mvugo igira iti: isuku igira isoko, umwanda ukagira akazu. Burya nta kintu kidagira impamvu. N'aha ngaha rero isoko y'isuku ibiri aho yaziritswe. Rwose isuku uyisangana umuntu uyireba mu buryo bugaragara. Rero ngo isuku igira isoko n'umwanda ukagira akazu. Rero ngo aho ukuye ingoma irengera cyangwa se yiranga uharamvura indi, ni nk'ahandi waba ujisha igisabo utatera ibuye. Rwose ni ibintu bisobanutse. Naha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wa mbere w'uyu mwaka wa 2023. Mbizeza ko ubungubu tuje tugiye kuzajya tubagezaho ibiganiro bishoboka mu cyumweru, kugira ngo dukomeze turyoherwe n'imvugo iboneye twakoresha tuganira n'inshuti zacu ndetse n'igihe dufite imbwirwaruhame. Ndabifuriza rero nanone kugira umwaka mushya muhire, rwose uzatubere umwaka mwiza wo kuzuza indoto zacu dufite, kandi tuzawugiremo amahoro n'amahore, tugire imbaraga n'imbaduko mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mbaragije Rugira Bintu, rwose abagabira ibyo mwifuza uyu munsi dutangiye uyu mwaka. Mwari kumwe na Ntakiruta Imana Alexandre. Murakoze cyane, murakarama.